Kingura mama. Nkingure bigende bite? Kingura nyine, uretse wankingiranye kubera. Ntagukingira na se sinakomanze ngo munkinguriye mukanga. Nyine se wazaga kunkomangira, wankomangira ngo mbaze iki? Nakomangaga nkubaza iki? Iyo ufata telefone ukampamagara. Nta telefone mfite, nta muriro ifite. Kingurira nyine. Sinkingura, ndashaka kugira ngo ubuyobozi buze bubabaze icyo mwagiye mu nzu gukora. Ubuyobozi se hari umuntu nishe? None se mu nzu urakingirana byakugendekeye bite? Mbese inzu nkinga si iyanjye? Ni iyawe? Ni iyanjye nyine. Reka abayobozi nibaza urasobanura uko wayubatse. Abayobozi se hari uwamfashije kubaka? Hari igiti wigeze ubona navanye ku bayobozi? Cyangwa Ma, nkingurira agira vuba. Sinkingura. Mama kingura. Sinkingura. Kingura ariko. Sinkingura. Kingura utambabaza mama. Iyo abantu baganira bakundana, baganiriye ahabona ntibakinga, ariko iyo bakinze baba bafite ibindi bibazo barimo. Ese ubundi uwo mukazana wawe uhora Rero unyurira? ndashaka kugira ngo mbimenye. Reka nkubaze mama. Ubundi uwo mukazana wawe uhora unyurira wabonye ari mwiza cyane kurenza uwo urimo umbwira wabonye nazanye hano? Ni mwiza nyine. Ni mwiza imbere yawe, ariko njye nsigaye mbona ari na rubi, ntabwo rukiyitaho wapi. Ya mama gakura. Ntabwo nabona umwana rero twahoze dukundana ngo nindangiza. Oya, ariko burya niwe wamugize mubi. Ni njye namugize mubi, se namushatse ukunze mbona aba ari mwiza, bandi none yari kuba asigaye ari mwiza ate? Umugore agirwa n'umugabo, iyo umugabo amusuzuguye aba mubi. Njye namushatse mbona ari mwiza none yabaye mubi. Niba waramusuzuguye Ahubwo rero. tuvugane wankinguriye. Oya, singa ukingurira. Ndaruca nzatera urundi, si urwanjye se? Waruciye. Ndaje. Oya, singa ukingurira, banza umbwire ko nta muntu muri kumwe, jye nimpamusanga turaba bangahe? Mama urabizi. Kingura tuganire, hari akantu nshaka kukubwira k'ubwenge. K'ubwenge wize? Ubwize nonaha? Nkingurira nkubwire nyine. None se mama, mbona wantereye urugo ukaba umpagarariye ku muryango, mpagarariye ku muryango uri gushaka iki? Wagiye ukajya iwawe. None se urugo rwawe sirwo rwanjye? Urugo rwawe? Urwanjye Si ni jye waruguhaye? Urwanjye ni urwanjye, nawe ufite urwawe, papa yarakubakiye, nanjye mu 8 ndiyubakiye. Kwanza hano nubatse ntabwo mubizi ko nabahaye amafaranga kugira ngo mwemere ko nubaka. Waraguze? None si yo ntabaha nta mafaranga 3000 nabahaye? Waduhaye murimo amafaranga mumbwira kugira ngo murashaka ngo amata ikibanza wubake. y'ikibanza, amata y'ikibanza se ubundi mwanyakaga amata y'ikibanza mujya kumbyara nigeze mbibasaba? Oya, nta mwana utanga amata y'ikibanza, ntawe Yewe, waduhaye. reka Twaguhaye ikibanza urubaka, none Mwampaye umaze kubaka ikibanza. ushaka umugore. Mwampaye ikibanza murangije munca n'3000, nari kongeraho ibindi 3000 nkagura igitenge cy'umugore. Oya, ibyo 3000 byose amafaranga waduhaye y'ikibanza ni igikoma wahaye ababyeyi bawe ko bakubyaye. Byansabye imyaka 5 Iyo kugira ngo uhaye nongere umubyeyi gushaka umugore. igikoma se muba muguze? Igikoma se ntabwo muhinga amasaka, ntabwo muhinga ingano inaha iwacu, ingano ntizera hano munsi y'urugo nta ngano mwejeje? Turazihahinga ariko ntibyatubuza ko abana baduha nabo None ngo kuki tubirye. mutajya kuzigesa ngo mushigishe ibyo bikoma se mukirirwa mushigisha mu mutwe wawe? Umuntu usaba yarakubyaye akakurera ukamunera ukamunyarira. Ngaho ntuzongere kumbyara. Sinzongere kukubyara. Ntuzongere kumbyara, nimba warambyaye uzarikira aho ngaho urebe ko ntabaho. Noneho naho ngaho ndagomba kuhakunyaga rero, inzu ndayikugira. Aha ngaho urahanyaga Ugende ugura aho Mfite wuba. icyangombwa cy'uko hano ari iwanjye, narahubatse, n'ibyo by'abakazana bawe umbwira ujye ubyivuga. Icyangombwa wagihawe nande? Ese ubundi hari ikibazo kuba twari dukumburanye, ariko ibintu bimeze neza kumbuzi ruranyishe. Yemwe yemwe yemwe. Mukingure, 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 nimukingure, nimukingure, mbabaze icyo mwagiye gukora. Mwagiye gukora iki mu nzu? Nimukingure, mukingure, ko mutumva? Nimukingure yemwe, yemwe, nimukingure ya yewe, yewe, wowe, yewe, yewe, kingura, kingura! Kuki mudakingura? Ntimushaka gukingura? Reka noneho mbakingirane, ngende nda n'abayobozi baze babaze icyo muriho mukora. Wowe wishyiramo intoki, ntabwo ngo ukingure wanze. Reka ndakwereka, ngiye kuzanira abayobozi baze bababaze icyo muriho mukoraho mu nzu. Nkingura, nababwiye ngo mukingure mukanga, nanjye nabakingiranye, abayobozi nibo babakingurira. Kingura mama. Nkingure bigende bite? Kingura nyine, ese wankingiranye kubera? Ntagukingira na se sinakomanze ngo munkinguriye mukanga. Nyine se wazaga kunkomangira, wankomangira ngo umbaze iki? Nakomangaga nkubaza iki? Iyo ufata telefone ukampamagara. Nta telefone mfite, nta muriro ifite. Kingurira nyine. Sinkingura, ndashaka kugira ngo ubuyobozi buze bubabaze icyo mwagiye mu nzu gukora. Ubuyobozi se hari umuntu nishe? None se mu nzu urakingirana byakugendekeye bite? Mbese inzu nkinga si iyanjye? Ni iyawe. Ni iyanjye nyine. Reka abayobozi nibaza urasobanura uko wayubatse. Abayobozi se hari uwamfashije kubaka? Hari igiti wigeze ubona navanye ku bayobozi cyangwa? Ma. Nkingurira, gira vuba. Sinkingura. Mama, kingura. Sinkingura. Kingura ariko. Sinkingura. Kingura utambabaza mama. Sinkingura. Umugore se ufite? Umugore se nimba mufite, abagabo, abagore bose badafite abagabo bivuzwe ko bazajya baguma bonyine? Bataguma bonyine se, uwe niba adahari ukwiye kugira ngo wowe umujyeho atari Ubwirwa uwawe? n'iki ko adahari? Wenda arahari, ariko kera twarakundanaga atarashaka umugabo. Ubwo muri kumwe? Ndi kumwe nande? Uwo mwakundanaga atarashaka umugabo. None Amaze se no nimba arashatse kumushaka, umugabo mwagumya bivuze ko mugakundana? nzahita mwanga cyangwa we wakanya? Oya. Kubera iki? Oya, ni ukugira ngo namwe ibyanyu bimenyekane, bamenye Ibyacu? ukuntu mwakundanye kera ntumushake, akaba yarishakiwe n'undi, nawe ugashaka undi mugore, ukaguma ukamuyinga, umutereta nkandi. Yari yaragiye mu mashuri, si twongeye kubonana. Aho tubonaniye rero nagombaga kumuzana mu rugo akansura. Oya, yagusubira mugakinga. Ese aho nakinze si iwanjye? Iyo abantu baganira bakundana, baganiriye ahabona ntibakinga, ariko iyo bakinze baba bafite ibindi bibazo barimo. Ese ubundi uwo mukazana wawe uhora Ibibazo rero unyurira? ndashaka kugira ngo mbimenye. Reka nkubaze mama. Ubundi uwo mukazana wawe uhora unyurira, wabonye ari mwiza cyane kurenza uwo urimo umbwira wabonye nazanye hano? Ni mwiza nyine. Ni mwiza imbere yawe, ariko njye nsigaye mbona ari na rubi, ntabwo rukiyitaho, wapi. Ya mama gakunda. Ntabwo nabona umwana rero twahoze dukundana ngo nindangiza Oya, ariko burya niwe wamugize mubi. Ni njye namugize mubi, Se namushatse ukunze mbona aba ari mwiza, bandi none yari kuba asigaye ari mwiza ate? Umugore agirwa n'umugabo, iyo umugabo amusuzuguye aba mubi. Njye namushatse mbona ari mwiza, none yabaye mubi. Niba waramusuzuguye Ahubwo rero. tuvugane wankinguriye. Oya, shinga ukingurira. Ndaruca nzatera urundi, si urwanjye se? Waruciye. Ndaje ndagakubita, ahubwo ndagatinya, murabibona. Gace. None wankingure ntaragaca. Oya, shinga ukingurira. Harabura iki? Harabura ko abayobozi baza bakakubaza icyo wakingiraniye uwo mugore mu nzu. None se reka Kandi nkubaze. atari uwawe. Reka nkubaze mama. Ugiye kuneza abayobozi ngo nazanye umuntu dukundana, ngo twahoze dukundana. Umugore ko amaze iminsi 2 ntazi aho yagiye, wigeze ubona ngiye mukurikira aho yagiye? Yagiye. Uwo muntu twarakundanye tukiri abana. Ubwo se mukinze mushaka iki? Dukinze dushaka Kugira ngo iki? mujye mu nzu Dukinze mwikingira, twanga kandi iyo nzu kuza si iy'uwo mugore. kunsakuriza, dore ko ababyeyi Icyo ndiho b'ubu nabo nkubaza. mutagiha abana banyu agaciro. Musigaye mwingirana inzu n'iyanjye. Ndagukingirana ku buryo Ndaza abayobozi kubaza baza neza nimba wowe bakagusangamo. Kandi mama, ngewe ubu ngubu ushobora kumbona. Nkubona iki? Wanyinguriye ariko. Urasinga ukinguriye. Nyingurira, iyi nzu ni iyanjye wa. Gikingure. None se wanyingiranye kubera iki ubundi? Ndeba umwango wawe uciye. Uru rugi ngiye kandi ndarukuraho. Ndahira. Ninde? Ibyo bintu rero ukora. Ibiki? Ibyo bintu ukora wowe. Ibiki nkora? Ibyo ukora, ukazana umugore, ukamuharika umugore mwasezeranye, mwaciye mu rukiko, akaba mufite abana, none wowe ukaba ariho wirirwa uzenguruka ngo twirirwa tuganira, ngo murumbya, ngo adahinga adasubiriza, ngo none nawe nicyo gituma ngo uriho umuharika. Erega uriya mugore nubwo umukunda ntabwo ari mwiza. Oya, ntabwo ari mubi, ahubwo umubi ni wowe. Iyo ntabwo ndi mubi. Umugore iyo abaye mubi umuregera ababyeyi bakamuhana. None waramundegeye, nanga kumuguhanira. Ibyo mwapfuye aranga arakomeza arabipfa, murabipfa. Reka reka, kukuregera umukazana wawe ni nko gufata utuzi dukeya ukamena mu ruzi rwuzuye imvura yaguye. Oya, ni umwana wanjye, igihe ngomba kumuhanura nti: "Wowe wumvira umugabo, ukora utya, ukora utya," nti niho uzabana n'umugabo neza. Oya, ibyanjye ndabizi. Urabizi. Noneho urashaka kumwihakana ngo witungire inzara ku mpande, abana bawe ubareke bagire inzara, ngo ntibabane na nyina n'ikirimo. Ninde yakubwiye ko ntunga indaya? Uragitunze. None se aho mu nzu urimo urakora iki n'uwo mugore? Nta muntu urimo hano. Nta muntu urimo? Oya. Ninkingurage nkamuhabona? Nta muntu urimo mama, ahubwo nyingurira nkubwire. Oya, singukingurira, banza umbwire ko nta muntu muri kumwe, jye nimpamusanga turaba bangahe? Mama, urabizi, kingura tuganire, hari akantu nshaka kukubwira k'ubwenge. K'ubwenge wize? Mm. Ubwize nonaha? Nyingurira nkubwire nyine. None se mama, mbona wantereye urugo, ukaba umpagarariye ku muryango, uri gushaka iki? Wagiye ukajya iwawe. None se urugo rwawe sirwo rwanjye? Urugo rwawe? Urwanjye Si ni jye waruguhaye? Urwanjye ni urwanjye, nawe ufite urwawe, papa yarakubakiye, nanjye mu 8 ndiyubakiye. Kwanza hano nubatse ntabwo mubizi ko nabahaye amafaranga kugira ngo mwemere ko nubaka? Waravuze? None se iyo ntabaha nta mafaranga 3000 nabahaye? Waduhaye Murimo amafaranga mumbwira kugira ngo murashaka ngo amata ikibanza wubake. y'ikibanza, amata y'ikibanza se? Ubundi mwanyakaga amata y'ikibanza mujya kumbyara, nigeze mbibasaba? Oya, nta mwana utanga amata y'ikibanza, ntawe. Yewe, Waduhaye reka twaguhaye ikibanza urubaka, none Mwampaye umaze kubaka ikibanza. ushaka umugore. Mwampaye ikibanza murangije munca n'3000, nari kongeraho ibindi 3000 nkagura igitenge cy'umugore. Oya, ibyo bitatu byose amafaranga waduhaye y'ikibanza ni igikoma wahaye ababyeyi bawe ko bakubyaye. Byansabye imyaka 5 Iyo kugira ngo uhaye nongere umubyeyi gushaka umugore. igikoma se muba muguze? Igikoma se? Ntabwo muhinga amasaka, ntabwo muhinga ingano inaha iwacu, ingano ntizera hano munsi y'urugo, nta ngano mwejeje? Turazihahinga, ariko ntibyatubuza ko abana baduha nabo None ngo kuki tubirye. mutajya kuzigesa ngo mushigishe ibyo bikoma se, mukirirwa mushigisha mu mutwe wawe? Umuntu usaba yarakubyaye akakurera, ukamunera, ukamunyarira. Ngaho ntuzongere kumbyara. Sinzongeye kukubyara? Ntuzongere kumbyara. Nimba warambyaye uzarekere aho ngaho urebe ko ntabaho. Noneho naho ngaho ndagomba kuhakunyaga rero, inzu. Aha ngaho urahanyaga, narahu Ugenda ugura aho Mfite wuba. icyangombwa cy'uko hano ari iwanjye, narahubatse. N'ibyo by'abakazana bawe umbwira ujye ubyivuga. Icyangombwa wagihawe nande? Ese ubundi nkubwira akantu gatoya, mamaye wanjye. Noneho se urumva mbaye mamaye? Ndanagukunda cyane. Ndi Buriya akarumbo. nuko utabizi mama, uzi ukuntu ngukunda? Akarumbo? Simbaye akarumbo. Ndagukunda mwa. Oya. Niko rwose, nta kishimisha, nta kimbu nsigaye mubona atari nk'umugore pe. Sinzi ukuntu byagenze rwose, iby'umukazana wawe igihe nsigaye mbona wagira ngo Ya, kiriya ni igiki gisohotse? Kiriya ni igiki? Ni igiki ubonye se mama? Kiriya ni igiki? Ubonye igiki se kandi ko ababyeyi b'ubu namwe mwanyube? Hari ikintu ubonye? Ndamubonye. Ubonye iki se? Ndamubonye dore. Nta Ndamubonye kintu asohoka. ubonye, inzu Ndamubonye asohoka, wahoze ukinga umbwira ngo nta muntu muri kumwe, none ndamubonye. N'ubundi ntawe. None wa mugore uramurenganya. Umugore se Dore ari waramuharitse, umuharika abagore ku mpande. Mama, reka nkubwire akantu k'ubwenge. Buriya ababyeyi bo muri iyi minsi mujye mumenya ko twebwe turi kugendana na vision. Niba mwaranshingiwe umugore ntashaka, nkaba mfite umwana twakundanye tukiri abana, tukiri abanyeshuri, wewe akagira amahirwe agakomeza akajya muri kaminuza, nkumva nabona umuntu twakundanye turi abana arangije no kwiga kaminuza, narangiza nkaguma nkiteza umukobwa wawe? None se icyo umwangira ni uko atize? Kuba atarize ni kimwe, kuba atagikaraba ngo ake ni ikindi, no kuba abyara buri munsi, mu gitondo yabyaye, nimugoroba yabyaye. Ubundi ko nta farm y'ipanya ndimo norora, bari abana bose agumiza abyaragura, abona azabashyira? None se urashaka ko atabyara? Kubyara se, ubu se ko mwambyaye ndi umwe, iyo mubyara 100? Ni wowe Imana yaduhaye. Nimba ari njye yabahaye rero, jye nanjye ndashaka kubyara bakeya nshoboye kurera. Njye rero nanjye uko nshaka, niba narabyaye umwe, ndashaka ajye ko wabyara n'abana 100. Ikibazo Noneho umuryango wanjye ukororoka. Buriya mama, ikibazo mfitanye n'umukazana wawe. Buri munsi aba ashaka kubyara. Urukwavu ntuzi ko rubyarira ukwezi? N'umukazana aba ashaka kubyara nk'urukwavu. Njye niko nshaka. Nawe Ndashaka niko ko ushaka. abyara atyo. Ubu se kubona Ubyara nta mbaraga abana agire ufite, benshi. ukaba umaze gusaza, abana rimwe abyara uzajya ubaheka utabashije? Nzabarera. Uzabarera ariko ntuzabaheka. Nzabarera. Ubu murashaka ko nzajya nirirwa mpetse abana? Ujye ubaheka. None se nzajya mbaheka mbajyane no ku kazi? Byose sinaguhetse. Njye nzampeka abana, nindangiza mbajyane no ku kazi? Naraguhetse. Warampetse Kandi iyo nyine mbyara babiri, nari kubaheka. Ariko none nakubyaye uri umwe, mbyarira. Iyo uza kutubyara turi benshi Mbyarira. ntabwo Rero uwo mugore wawe waramushatse, umushaka umukunze, none uriho uramuca inyuma ngo urashaka abana bize. Icyo gihe ko wabonaga atize, iyo umwihorera ntumushaka. None se nimba atarize nyine, urumva atari ikindi kibazo? Ubuze abantu bose niko bize? None se iyo biga hari uwo nigeze mbuza kwiga? Icyo gihe kwiga kwari kutarabaho. None kwiga kuja ubu, ubwo rero ntiwabimuhora, wamutungira ko wamushatse kwiga kutaraba, ukamutungira icyo, mukabyarana abana nk'100 ndetse. Gusa reka nkubaze mama, kuri umuntu mukuru, muri iyi vision tugezemo, umugore utarize agira agaciro? Akabuzwa n'iki? Nuko atize. Oya, nawe rero ugiye kureba uwize kandi warashatse utize, uba ugiye kumutesha agaciro kandi nawe ukagata. None se Urazi ubu uburayi uko ari bubi? Reka nkubaze, nkubwire akajambo kamwe, uransubiza nimba warize. Mama, I love you. I love you. Aro? I love you. Arori? I love you. Raje? I love you. Raje? I love you. Yewe, nta rurimi nizi, rajoma. I love you. Urishakira umugore uze orajima. I love you. Umugore utize rajima ntuzamutunga. Ariko mama, burya koko ngo nazanye ngo indaya mu rugo, nashakaga ibyishimo kuko umukazana we nta byishimo agira. Ya, wazanye indaya mu rugo. Wewe nigeze nkubwira ngo umpitiremo umugore? Uwo mwampitiyemo yarananiye. Ariko iyo tutabyarana ngo mbe ndi kurera abana twabyaranye, uriya mwana do ukuntu twakundanaga ntabwo umva. Ya. Ariko Ariko rero mwarakundanye, si we watwaye. Emera uwo watwaye mukanabyarana, urera abo bana kuko ni Ndaje amaraso ahubwo, yawe. Ndaje, udufaranga twose nari mfite kuri konti ngiye kudukuraho ngura ikindi kibanza ahandi mwebwe mutazi, ubundi mpashyire inzu. Naba niyo wagenda. Uriya mugore umbwiye ngo urimubwira wita indaya, ndaje mugurire ikibanza. Nzava mu ruhero njye kugura ikibanza igisanzwe. Naba naho wagenda ukamujyana wa wundi ukamurekeraho, njye nkamufasha kurera ba bana, kuko nta wundi mugabo azashaka. Ubwo yataye agaciro, ariko wowe uracyagafite kandi nawe ugicuza. Njyewe se nabura Nawe agaciro gute? ugicuza, za ndaya zimaze kugusuzugura. Icya mbere, ndi umwana.